muraho neza bakunzi bacu bakunzi ba Sierra na Mary amahoro y'Imana nabane namwe nkuko muyibona ni muhinda byoze akiriho iteka nzajya mumbona ndi jyenyine ubwo ngubwo akenshi azaba ari cya kiganiro cyanyu cya kiganiro mwakunze muri benshi cya kiganiro nicyo kiganiro twatanze cyangwa se twabateguriye nkabona feedback irenze pe ngahamagarwa n'abantu banshimira ko natekereje icyo kintu cyo gushimira abantu bampa ubuhamya bw'abantu bamaze gushimira cyangwa se ukuntu batabihaga agaciro ariko ubu bakabasigaye babiha agaciro ni ukuri murakoze cyane muri abantu b'abagabo muri abantu beza kubera ko mukomeza munyongerera imbaraga mbona ko ntari kuruhira ubusa mbere yuko rero ngira icyo nkora cyose reka tubanze dusenge ndagushimiye Imana nziza ngushimiye kuri Imana itwitaho uko bigenda uko bwije tugeze muri wa mwanya mwiza wo gushimira abantu bagiye batugira neza muri uru rugendo rw'ubuzima turasabira imigisha abakiriho abatakiriho turasaba kugira ngo uzaduhereze ryiza kugira ngo tuzabashe kubonana nabo muri cya gitondo cy'umuzuko sabiye n'imiryango yabo kugira ngo ugiha umugisha tugirire neza rero ubane natwe kuva dutangira kugera dusoza mu izina rya Yesu nsabye amen murakoze cyane rero abantu twatangiranye tukaba tugeze umwanya tukiri kumwe nibwo tugitangira niba ariho ubifatiye ntugire impungenge rwose ibintu urabikurikirana natangiye kujya mbasangiza ubuhamya bwanyabwo bw'ibyambayeho bw'abantu bagiye bangira neza muri urugendo rw'ubuzima nk'uko nari mvuze mu isengesho ndashimira cyane mwebwe muhora mudukurikira n'ubundi ndabashimira abaduhamagara abakomentinga abatwereka ko mudushyigikiye mu buryo umwe cyangwa ubundi nanabashishikariza gukomeza nyine kuduha support kubera ko turacyayikeneye n'ubundi ni hahandi ni twebwe namwe ntacyo twaba turi cyo mudahari ntacyo twaba turi cyo mutadusupportinze of course Imana mbere kuko nzi neza ko Imana ariyo ibibakoresha nkuko rero ubushize twarebeye hamwe inkuru yanjye bwite y'ukuntu Munyandinda wafatwaga nk'umurwayi wo mu mutwe yatubaye hafi akatugaburira mu gihe kirekire cyane pe mu gihe kirekire akadutunga akoreshejwe n'Imana akajya gusabira ibiryo mu isoko akabituzanira tukabirya tukabaho none twarakuze turaba mama dufite abana donc turashima Imana uyu munsi rero ngiye kubahereza ubuhamya of course kugira ngo mubahe neza iby'uwo muntu yankoreye nuko hari buze kuzamo ahari yenda nk'ibintu icyabiteye kugira ngo abikore icyabiteye nacyo kiraza guturuka ku biraza kuba ngombwa ko mvugaho ibintu nyine bitari byiza nakorewe ariko atari uburyo bwo kugarura amateka mabi cyangwa se gucyurira abantu n'iki oya no kugira ngo mbashe gushyikira neza inkuru y'uwo muntu n'uburyo byaje kugira ngo abashe kumfasha nari ndangije primaire noneho ndangije amashuri abanza ntabwo byari binyoroheye njyewe nari umuhanga mu ishuri abarimu banjye barabizi cyangwa se abo twiganye barabizi icyo gihe nabaga uwa mbere pe n'amanota menshi cyane ndetse n'abankurikiye nk'abarusha amanota menshi ntabwo ari ukubyigamba cyangwa iki ndabishimira Imana ni inkuru kandi ijyanye n'ubuzima nagiye mbamo noneho ngo byagenze gute rero nari ndangije primaire ariko
nyine kubera sinzi uburyo nabivugamo ntabwo nabashije gutsinda ikizamini cya leta icyo gihe nagiraga fobia cyane yaba nagiraga gutinya abapolisi bikabije pe ubu ngubu siko bikimeze ariko mbere niko byari bimeze kwa kundi twebwe kera sinzi niba ubu ngubu bakibikora ariko ndakeka atari ko bimeze surveillance yabaga irimo n'abapolisi surveillance y'ibizamini bya leta yabaga irimo n'abapolisi njyewe naba ndi kwandika ntangiye gutekereza namubona ngahita intoki zanjye zuzuramo ibyuya ubwoba bukanyica ngahita nibagirwa ibintu byose nuko byagenze nkazajya nsindwa ikizamini cya leta icyo gihe rero naragitsinzwe abarimu banjye birabatungura nanjye ubwanjye abantu bakajya bavuga ngo bandoze ibiki n'ibiki ariko njyewe mu by'ukuri nari nzi ibyambayeho pe nari nzi icyabiteye ko cyari icyo ngicyo donc ubuzima bwarahagaze icyo gihe ibizamini byose twakoze kandi nta na rimwe twakoraga ibizamini hatari presence y'abapolisi icyo gihe rero naratsinzwe pe naratsinzwe ariko ntabwo nigeze ni blaminga nubwo nari muto ntabwo nigeze ntunganya imana njyewe nari nzi uko byagenze n'impamvu yabiteye kugira ngo nsinde noneho byabaye ngombwa yuko njya mu ntuzi muri prive kandi mu by'ukuri prive nta bushobozi twari dufite pe kera nta nubwo twarihaga amafaranga menshi cyane ariko mu by'ukuri nayo kuyabona cyari ikibazo ubwo rero ntangira kujya kwiga mama nk'uko nabibabwiye yari umubyeyi uri strong cyane yatekerezaga kure akaniyangaja mu kintu ariko ubona nta n'ubushobozi yiringiye imana gusa twaragiye aranyandikisha ariko mu kunyandikisha kose nta bushobozi yari abizi neza ko atabona ayo mafaranga ndagenda nzicara tugitangira kwiga ndakeka ari no mu gihembwe cya mbere uriya mushinga wa Minaloc watangiye kuza gufasha abana batishoboye noneho basaba directeur wacu gushaka abanyeshuri batishoboye muri icyo kigo kugira ngo bazabashe kwishyurirwa igice cyari igice n'ubundi igice nicyo bari buduhe ariko nanone n'icyo gice gisigaye twebwe kukibona ntabwo twari tuzi ahantu kizaza ariko dagitari yari azi ibyanjye mama yari yamuganirije aramubwira ati nubwo nzanye umwana uzajya unyihanganira nzajya nishyura make make kubera ko kuyabonera rimwe ntabwo bizashoboka niko yamubwiye aranamubwira ati n'igihe nayabuze uzanyihanganire gusa ntabwo ndi umupagani uzambura ikigo director arabyumva ubwo rero icyo gihe hajeho umushinga wa Minaloc gufasha abana batishoboye yakoze iki yanshyize kuri list ashyira kuri list noneho hari bube proclamation y'igihembwe cya mbere of course nari nabaye uwa mbere ndi no mu wa mbere noneho icyo gihe bakoraga baduhaga amanota kuri hari presence y'ababyeyi nuko ababyeyi baraza barahicara bahera ku manota baheraga ku nama inama yarabaga yarangira bakaduhereza amanota tugahita dusoza tugasangira hamwe tugasoza tugataha abo twiganye mu wa mbere barabizi ko ariko byagendaga nuko noneho mu nama y'ababyeyi urumva director yari afite ya lisite y'abana yashoboye gukusanya abana batishoboye bagomba kuzafashwa igihe kiragera iyo topic igerwaho igezweho data asomera ababyeyi abana yabashije gukusanya bakeneye ubufasha bakeneye kurihirwa na Minaloc
nuko byagenze bite rero a kisoma izina ryanjye icyitwa inama cyabaye nk'igihagararo abantu barasakuza barajujura bagira gute abateri intoki ibiganza hejuru ngo bafite ijambo n'ibiki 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 detera yoberwa ibyari byo niki bamwe bato yafite ubushobozi abandi oya bati nta bushobozi noneho mubateye mubamanitse intoki detera yatoye umwe ariko ipareke yarazi ko agiye kumvugira kuko twarasenganaga yari n'umukuru w'itorero by the way yari umukuru w'itorero hari hashize igihe gito papa wanjye apfuye kandi bari inshuti cyane kuko bakoranye umurimo arangije amuhereza ijambo noneho nari nitwe turi mu nama n'ababyeyi inama yabaga twese duhari nuko tera kabaye umubyeyi ati ntabwo bishoboka aturiya mwana witwa Maria niko yanyise icyo gihe nako nitwa aturiya mwana witwa Maria agomba ve kuri liste minaroke siye nta giceri mbese ukigega cyangwa se umushinga ntagaruwe erega haboneka n'abandi mubare munini umusapotinga abantu turatungurwa abantu twari inshuti tugenderanira papa yarabafashije hari nabo yagiye yishyurira Minervale mwibuka neza ariko birangira bavuze bati ntibishoboka uriya muntu ave kuri liste erega birakomera abantu directeur biba ngombwa ko avuga ati atimukuyeho kugira ngo amahoro ahinde ok no mirakomeza ariko birankomeretsa nsigara nibaza ukuntu nziga nakundaga kwiga cyane cyane pe cyane kuko numvaga mbikeneye kandi naranabikoraga neza nari umuhanga no donc mpita niheba ndiheba mama mbona aguye mu kantu ariheba mu buryo bugaragara ndabibona ariko nkomeza gusengera mu mutima ndavuga nti mana wowe niringiye ubushobozi bwawe ko ariko inama irangiye bamaze no guproclama baraduhamagaye amazina of course ninge bahamagaye bwa mbere mama mbona akanyamuneza karagarutse asa abaye nk'umwenyura avuye mu bitekerezo yari arimo turishima by'akanya gatoya ariko kuko twari tuzi mu mutima wacu ikirimo turi kwibaza uko turabigenza n'uko birarangiye nuko ubwo rero mu gusoza rero inama irarangira turatatana nyine dutangira gutaha ngiye kumva numva directeur ahamagaye mama aramuhamagara ati ngwino n'umubwire amujyana muri ofisi yiwe directeur ndaza gusoza muvuze kugira ngo ntabwo mu by'ukuri ntabwo nzi amakuru ye nta contact ye mfite ntabwo gusa numva bavuga ko asigaye atuye i Burundi ndifuza kubona contact ye abazumva buno buhamya bakaba bamunzi bazamfashe bamuze nawe niyo ntabifatika namuhereza ariko kumubwira ngo warakoze kuri njyewe numva bihagije ari ikintu gikomeye kubera ko ni urugendo rw'ubuzima natangiye hashize igihe nuko mbishyize kuri YouTube muri iyi minsi kugira ngo mbitangemo ubuhamya ariko hashize igihe njyewe mfashe umwanzuro wo kujya nshimira abantu bangiriye neza ndifuza kuzahura nawe ngarutse rero kuri inkuru yanjye nyirizina Directeur yahamagaye mama aramuhamagara mama yinjira muri ofisi ye ababaye mama ntabwo yajyaga apfa kurira nta nubwo nzi amarira ye ibyamubayeho byose ntabwo nzi amarira ye nuko gusa agenda yihebye Deyatora amubwira ati ndatunguwe cyane ati numvaga abantu bagusamiye hejuru nuko mfata uriya muntu musengana nzi ko agiye kukuvugira ariko nciwe intege n'ukuntu ari butakuvugiye
ahita atuma atiza n'abantu murindi bati uri arabazi cyane baranasengana baranagendanirana ati arabazi nta kuntu donc uwo mukuru w'itorero yabateje umurindi nyine birangira directeur afashe umwanzuro wo kuvuga ati ndamurete mukuye kuri liste ariko arifata abwira mama aramubwira ati ariko humura haracyarandi mahirwe harandi mahirwe nabitangarizaga ababyeyi atari ko humura ntabwo umwana w'umuhanga kuriya witsindira kuriya ashobora kuva mu ishuri mu gihe cyose nzaba nkiri kuri ubu buyobozi Imana ikintije amahirwe yo kwicara kuri iyi ntebe nkayobora kino kigo aziga ndamushyira kuri liste kuko ntawe uzamenya ko wayigiyeho cyangwa utayigiyeho Mama arishima mbona sote muri ofisiye ya directeur ari guseka cyane Imana yishimye yishimye turatahage ndaganiriza mama n'inshuti yanjye cyane niwe utuntu twose nyine twaratuganiraga kera rwose niyo aba kugimura urumva turi ingimbi n'iki iyo umuhungu yanyandikiraga akabaruwa naragasomaga nkakamubiki naragasomaga nkakamubikira natinzwa no guta wundi my mom was my first best friend mama niwe wari best friend wanjye wa mbere mbere y'abandi mbere yuko nkereka undi mwana wabaga n'inshuti yanjye nakerekaga mama wanjye mama akagasoma ubundi nkakerekana undi mwana mama niwe watumbikiraga yango mama ni nacyo cyizere yangiriye mu buzima bwa buri munsi mu gihe twari tukibanye nuko mama nyine tugenda tuganira twishimye dushima imana ni finally kwaje kujya ku ntuza kwaje kujya kuri ya liste nuko birangira tugiyeyo niba twayishyuraga byari bigeze mu 17,500 gutyo ari igice nacyo ntabwo byari byoroshye kukibona ngira ngo mu kiganiro cy'ubutaha nzababwira uburyo nakibonye nuwanyishyuriye ayo mafaranga kugira ngo mbashe kwiga rero reka mfate uyu mwanya nshimire yaramfashije anshyira kuri list ndarihirwa na Minaloc banyishyurira igice mbimbashe Imana iramukoresha ngarutse nk'uko nababwiye kuri Aisha njyewe nigaga ku kigo cy'abasilamu icyo gihe cyari ikigo cy'abasilamu kiyoborwa n'umusilamu nuko uwo musilamu yangiriye neza mu gihe uwo twasenganaga by the way hashize nk'isabato imwe ajya ku ruhimbi arabwiriza ndeba ibyo bintu nsanga I'm sorry ntago ari ntaninzi kamufitiye by the way ntaninzi kamufitiye yaranisinziriye Imana izamfashe izamuhe iherezo ryiza nubwo ibyo byarangiye ariko buriya iminsi ya nyuma y'umuntu ni uyimenya n'Imana ye nifuza kuzahura nawe mu ijuru pe bitari uburyarya yarabikoze rero directeur aramfasha njya kuri liste ngiye kubona mbona nje kuri liste y'abantu Minaloc izishyurira igice ntangira urugendo rwo kwishyurirwa mucyo mbikesha umugabo bita Hasangirabakize Hamis niwe wayoboraga icyo kigo n'ubu kiracyahari mperutse no kujya iwacu mu dusaka njya kuhatemberera nubwo abazamu banze ko ninjira ariko narahageze ndahareba nibuka amateka nshimira Imana ndetse ndanishima cyane rero nshuti zanjye uyu mwanya ndagushimira directeur Hasangirabakize aho uri hose njya ngerageza kubaririza amakuru yawe nkabwirwa ko usigaye tuyi Burundi ariko nabaza nyuma aho nkabura umuntu abakambwira ngo nta nimero bafite ariko ni ukuri
nubona kino kiganiro bumve ko ngushimiye aho uri hose Imana igikomeza igusendereze imigisha ngusabira iteka kuko mu bantu bangiriye neza urimo wangiriye neza tudasengana wangiriye neza tudahuje icyiciro wangiriye neza kubera ubumuntu gusa wari wifitiye muri wowe warakoze ndagushimira kandi nsabira umugisha nsabira umugisha wowe n'umuryango wawe wowe n'abana bawe wowe donc n'abagukunda bose imana igikongerera imigisha igusendereze imigisha kugira ngo icyo uzajya ukoraho cyose kijye kikubera umugisha nkuko wambereye umugisha mpamya neza ko urugendo rw'ubuzima ngira ndimo rwabaye successful kubera ko wabigezemo uruhare imana yaragukoresheje wanga kwinangira umutima washoboraga gufata uwo mwanya ukawushyiramo n'uwo musengana washobora gufata umwanya kubona ababyeyi bakomeje gukaniruka ngo kwiteranya ariko Imana yaramukoresheje wanga kwinangira umutima wawe uramfasha ushyira kuri liste ndiga abantu bari bazi ko kwiga kwanjye birangiye bagiye banabyigamba simbabesha ni ibintu numvise amatwi yanjye bati nagende yicare niba atabishoboye ati donc mu nama bavugaga ko dufite ubushobozi ariko basohotse bakagenda bigamba bati bati nanabura na Minervare azicare se wenyine waba wicaye ariko ntabwo Imana yabikunze Imana yanjye ndayikunda cyane Imana yanjye Imana ya papa yadutozaga gusenga ndayikunda cyane asangira abakize rero aho uri hose Hamis wangiriye neza ndagushimiye mbikuye kundi bayo umutima abantu bazabona ubu buhamya bakaba bamuzi bazaba umugezeho ikindi kandi nikihutirwa nuko bampa numero ye nkazamuvugisha nkamushimira bamubwira ko yangiriye neza mubwira ko yangiriye neza kuko ubu ngubu naramubuze ntabwo nzi amakuru ye na uretse kumva ngo asigaye atuye hanaha ntago nzi ngo abayeho gute ntabwo mbese nta makuru mfite kandi ndayakeneye nk'umuntu wangiriye neza nkeneye kumubwira warakoze nkeneye kumushimira nkuko mushimiye ngo isi yose ibyumve ko mushimiye ni nako nifuza kubimushimira murebesheje amaso cyangwa se nkanamuhamagara kuri telefone nkamubwira nti warakoze nshuti zanjye ndizera ko mwakurikiye ubutumwa ubuhamya njyewe bwanyigishije ibintu byinshi cyane byanyigishije kutiringira umuntu urumva uwo muvandimwe twari nari nzi uko agiye guhaguruka kumvugira by the way nari n'inshuti y'umwana we turi inshuti cyane twariganye mu wa gatandatu primaire twariganaga twarasenganaga twararirimbanaga muri korari imwe uwo mwana we ariko ntungurwa no kubona ahagurutse nta kidodo mufite ku mutima kubera ko naramubabariye n'ubu mbivuze kugira ngo mbashe kubumvisha ukuntu hasangira yamfashije uwo mwana we ndamukunda cyane ndacyanamukunda ariko by the way umwana we nta n'ibyo azi nta nubwo akeneye kubimenya nta n'impamvu y'uko abimenya ariko ni ukuri ndashima Imana yamukoresheje yakoresheje asangira igatesha agaciro ibyifuzo by'abantu bose nta nubwo ari njye njyenyine abandi barabemeye njyewe n'undi muntu twiganaga umukobwa nawe twiganaga nawe baratwangira ababyeyi bacu bahoraga basiragira ku murenge n'iki n'iki ariko byaje kurangira twese tubifashijwemo n'Imana ikoresha hasangira baradufasha turiga byabyifuza abantu bashakaga ko biba byagerwaho rero nigiyemo kutiringira umuntu ahubwo nkiringira Imana
nigiyemo kudaca urubanza numvaga washoboraga no gusanga abo bimye ijambo aribo bari kumvugira ariko uwo bahaye ijambo nkiruhutsa niwe wavuze ko ntagomba kwiga ariko byararangiye ndashima Imana ko byagenze neza nkiga ikamba hafi donc nikundire ko ibyifuzo bya benshi bishyirwa mu bikorwa ndashimira hasangira cyane mu kiganiro cy'ubutaha nzabagezaho uburyo nabashije kwiga no kubona icyo gice bari ba nagombaga kwishyura icyo gihe uko byagenze ngo nkibone mbese ndatekereza bizabanezeza nshuti zanjye rero bakunzi ba Sienna na Mary naho ubuhamya bwanjye burangire of course bufite isheni ndende ubwo buhamya ariko kuri par yahasangira nibyo ngibyo nabasha kuvugaho nifuriza abantu bose mudukurikira abantu bose mutwitaho abantu bose mutuba hafi abantu bose mukunda buno buhamya bwa muhindabyo ze izina ubwaryo mwararikunze cyane byampaye imbaraga muhindabyo ze akiriho ndabasaba mbinginga kugira ngo mujye mufatanya nanjye kugira neza tujye tugira neza uko tubashije tugire neza twigendere kuko ntabwo tuzi ngo imbere bimeze bite ntabwo tuzi imbere hacu ngo hameze gute rero nuko byari bimeze amahoro y'Imana bane namwe nzajya nshimishwa cyane no kubona inkuru hari inkuru maze kubona nzabasomera igihe kizaza ry'umuntu nawe wansangije ubuhamya bw'umuntu yashimiye kugira ngo nawe bizamugereho nubwo we atashatse ko mvuga amazina ye cyangwa se n'uwo muntu ngo muvuge ariko we nawe barabiziranyeho afite n'impamvu yabikoze hari abantu baba bashaka privacy yabo kandi tuba tugomba kubyubaha rero mwakoze cyane kudukurikira Imana ibahe umugisha ndabakunda cyane mukomeze mukore subscribe musangize abandi ibiganiro byacu bigere kuri benshi muduhereze ibitekerezo byanyu byiza duhora dukeneye mutubaze ibibazo tubasubize mbese ni ibintu byinshi ni support nyinshi tujya tubakeneraho kandi mukayiduhereza n'ubusoje nibasaba kugira ngo kandi nanabashimira murakoze mu gihe mugiye kubikora Imana ibahe umugisha nk'uko twatangije n'isengesho rero ndifuza ko dusoza n'isengesho urakarama Yesu mwiza turagushimiye kuri Imana ndagushimiye ko wabanye nanjye muri iki kiganiro nagize ndetse n'abadukurikira kuri Asel na Mary nsabiye umugisha iyi YouTube channel yacu kugira ngo abariho kuyagura abariho kwigeza kure hashoboka nsabiye umugisha abantu bose badukurikira baduha support mu buryo bumwe cyangwa ubundi abantu badukunda baduha ibitekerezo nsabiye umugisha abantu bose bifata bakagirira abandi neza nta nyungu babatezeho Uwiteka ubaha umugisha reka nsabire umugisha asangira abakize Hamis n'umuryango we aho bari hose ntabwo mbazi ariko nk'uko mpora mbagutumaho mu isengesho n'aka kanya mbagutumyeho kugira ngo ubarindire aho bari ujye ubabwiriza umugisha kandi n'ubikunda ukabishaka uzongera kumpuza nawe mu izina rya Yesu Amen. Mwakoze Imana ibahe umugisha. Bye.